uzabaze uzaperereze njewe ibikivugaho nge mvuga kuri Kristo havuga ku mwuka wera nkavuga ku ijuru nge ntago njye mvuga ku bintu nka biriya ntabwo ahita nahamagara aho muhamagara kiguhari ni ukuri se muri njewe yasi umuhamagaro wanjye birahari ni umuhamagaro wo kumana singira wo kuvuga abantu buryo ni ukuri se buriya yewe ubuwe nubona nabivuzeho naba naravuze Yesu nkamuvuga neza ukuzi muvuga neza kandi ko nkomeje no kumuvuga ntajya no kuvuga ku by'umugabo wanjye yavuze ubwo cyo bwo butumwa naba narabukuye naba naravuze ijambo nkavuga ubugambo abana banjye twabaye mu bihe by'ubukene umunsi umwe umwana wanjye arambwira ati mama atuzi ko kuva nabaho ntaranywa fata ese koko uzi kubona umugabo ajya mu kabari ati munzanire fata eshatu bakazizana munzane na brushete eshatu bakazizana nabari niwe mvuga nta soni afite afite abana ho simpfe no gutumiza fanta nta n'ifu y'igikomagura simpfe no gutumiza fanta nta n'agashyushya azi kugurira abana ngo banywe ayo mazi y'icyayi agafata brushete akayirya ntabwo bafite akayirenzaho fanta agafata brushete akabiri akayirya akarenzaho fanta agafata brushete ya gatatu akayirya akarenzaho fanta hanyuma yataha agataha ari gutura umubu niko avuga yahaze agasanga umugore n'abana ariko ko abagore barushye kandi uwo mugore ngo urashaka kwa guhindukirirama uwo mugore ngo naguterera ipasi abagore barumiwe mureke mbabwire ariye brusheti kandi we mu rugo ntaheruka no kugura inusu y'inyama aratinyutse yasamiye inyama arariye indara yujuje na fata rujuje atashya ari gutura umubu abana n'umugore barimo nuwo nabari imana yantumyeho udafite iminsi yo kubaho uzi ko nabari ashobora kujya kwipimisha sida agasanga yaranduye ntagende ngo abwire uwo bashakanye ko yanduye akajya ajya kunywa imiti yihishe ubundi agafata n'ibiporezo yihishe harya ngo imana ibareke izabereko nubwo mvuga mukampiga navuga mukandwanya ariko izabanika mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online nizere ko mumeze neza cyane mukomeje kugira ibihe byiza cyane kandi birangwamo n'umutuzo uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezwaho nange Nsengimana Theoneste abakoresha imbuga nkoranyambaga bazi neza cyane umuvugabutumwa uzwi nka Mama Charlene icyakora abenshi ntibazi ko burya atabana n'umugabo we ndetse imiryango n'abapasiteri bagerageje kubunga bikaba iby'ubusa bikananirana gusa umugabo we kuri ubu avuga ko akimukunda kimwe n'abana be kandi ngo yanamusabye imbabazi Mama Charlene ubusanzwe witwa Mukeshimana Emerita mu ivugabutumwa rye akunze kugaruka ku buhamya bw'ubuzima yanyuzemo aho ahanini agaragaza ko yashakanye n'umugabo wamubereye mu hari naho yavuze ko umugabo we atigeze amukwa n'ibindi byinshi ibariko kurundi ruhande bigatandukana kure n'ibyo umugabo we witwa Ntakabanyura Claude nawe ubwe yabwiye imwe muri televiziyo zikorera kuri murandasi aho ibyo Mama Charlene byose yamushinje birimo no kuba yaramushatse atamukoye yabiteye utwatsi ndetse akagaragaza n'inyandiko ababyeyi be basinyeho ko yamukoye aha yagize ati nagendeye ubuntu se nta nihene bankoye nagende yubuntu nta nihene bankoye nta ni nkoko naragiye gitifu ntiyanabimenya ko nakoze ubukwe
Ubusanzwe uyu ntakabanyura Claude ariwe mugabo wa Mama Charlene cyangwa Mukeshimana Emerita avuka mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Muhanga avuga ko ari umukristo usengera mu itorero rya Pentecote ryo mu Rwanda ADPR muri paruwasi ya Nyakabanda ari nawo mudugudu avuga ko nawe azwi nka Papa Charlene kimwe nka Mama Charlene bivuze ko Charlene ari umwana wabo bombi icyakora ngo nyuma ibizamini bya DNA byaje kugaragaza ko uyu mwana Charlene atari uwe nkuko yabibwiye televiziyo ikorera kuri murandasi twisezerano bo ndakirijwe umukristo muri ADPR paruwasi Nyakabanda no mudugudu wa Nyakabanda umugabo ushima Imana mura nshaka Imana bundi bushya ariko ntabwo abana bose wenda barabakuye mu nda aho byaje gusa nk'aho bindengera niko navuze ko hari umwana areze ariko ntabyaye ariko yavukiye mu rugo ari umwana uri mu rugo nta kibazo ariko naho byaje kudengera naho nibwo urukiko yavuze ati oya urukiko ati oya bose nuwe nsaba ko bapima ariko umwana uburi directe wenda mu buryo umwe cyangwa ubundi ariko umwana wo mu rugo ndetse buriya niko utanabizi buri bakubwira amagambo yandikira amagambo meza cyane ngira ngo ni nk'ibintu wenda bamushyiraho bigafata indi ntera ariko ni kwa kurusha nko gukora nk'ikosa ntubwira umwana ukuri avuga ko yamaze igihe kinini atari mu Rwanda yahagera agatangira guhigisha uruhindu umukunzi we aho baje kubonana ibyishimo bikabasaba nk'abari bamaze igihe kinini batabonana aha yagize ati hari aramahirwe nagize nza kubona mission ya piskipingi retira yima irampamagara ngo ati dukurikije twaguhaye mission njya mu mission ya UN noneho ngiye kugenda mfata amafaranga muri banki bari baduhaye ndamuhereza ndamubwira ndagiye gusa ngenda mbabaye kuko buriya nawe uri umugabo kwari ukuntu umugore ashaka gusezeraho ugakubita nk'amezi atandatu ufite ibyishimo ariko ntabwo byabaye nabaye nk'ubabaye ariko ndikomeza nk'umuntu w'umugabo nuri indege ndagenda ngaruka rero ari hano namubwiye ni rero sheri naje ku kibuga cy'indege ntegereje Rwanda yango nurire ubwo rero bambwira ukuntu bigenda arambwira ati bo ati ngewe ndimo gusenga ariko uburetse ndaza kukubwira rero ngiye turaziranye nibwo rero nagiye mfisa muduha njya kumushaka umusanga we arambwira ati ndihuta yari ari kumwe n'ibari sinzira ngo yari kumwe narize iki ndabyibuka arambwira ati ndihuta ati ngiye gusenga tubwira subuza abana nari mfite amafaranga amwe navunjishije muhaho numva ko mbega tuzabana kuko numva kwenda n'ubukene bwabigeze mu ruhare ariko buri muntu wenda ahantu atari urukundo nta by'amafaranga niyo wazana miliyari mu buhamya yakunze gutanga mu nsengero Mama Charlene yumvikanye avuga ko atigeze akobwa icyo gihe yagize ati ntabwo mwabonye basura mbaya ukuntu baba mu ngo bazisaziyemo nese ntimwabonye banyira mwiza ukuntu bazikoreye ku mutwe harimo na ntuza nyine icyo mvuze ntumvemo Emerita ngewe ndwikoreye imyaka 9 mugabo yarantaye kuki yantaye surabona ndi rubi urabona ndi rubi Yesu we ko nagendeye ubuntu se nta nihene bankoye nagendeye ubuntu nta nihene bankoye nta ni nkoko naragiye gitifu ntiyanabimenya ko nakoze ubukwe ariko Saverina nakoze ubukwe no kumva aho barabwandika kandi Saverina angera hano mwivi ibi Papa Charlene akavuga ko ngo atari byo ahubwo yamukoye aha Papa Charlene yagize ati cyo ntabwo ari cyo wenda ashobora kubona narakoye make ariko narakoye simbizi make wenda uko yabangana ariko narakoye n'ibyangombwa by'uko nakwenda bifite wenda ushaka nabiguha wenda aragiye umuntu azamura nk'ibiciro akajya wenda kumva ko wenda yari make ariko naramukoye kandi ibyangombwa bifite byasinyweho n'ababyeyi be ko namukoye naramukoye se n'ababyeyi barasinya sinzi niba nyemera nkakwereka wenda ukabisoma ko namukoye kuko ngiye ndashaka ko ibintu biba neza kugira ngo abantu bamenye ko nakoye gusa icyo ntakoze ntabwo nasezeranye mu murenge cyangwa mu itorero ariko nabyo twari kubigeraho
Mama Charlene yumvikanye avuga ko bakimara kubana ibintu byamubanye bibi ngo kuko Imana yamusabye kuba umurokore ariko umugabo we akagira amategeko ahabanye n'ibyo Imana yamutegetse nko kutongera kwambara ipantaro mu gihe umugabo we yashakaga ko akomeza kuyambara. Icyakora Papa Charlene ibi abitera utwatsi ko atigeze amutegeka gukomeza kwambara ipantaro ngo yewe n'imisatsi ntiyayimutegetse ngo cyane ko nta mafaranga bari bafite yo kuba yajya yishyira. Avuga ko ahubwo kuza mu itorero kwa Mama Charlene kwamufashije cyane. Umubavu washatse kumenya icyo Mama Charlene avuga kuri ibi ngibi cyane ko umugabo yahishuye byinshi bitari bizwi mu mibanire yabo ashwishuriza umunyamakuru amubwira ko ngo ntacyo yiteguye kubivugaho. Aha yagize ati: urashaka icyo kiganiro kiki cyo kuganira nyine tukavuga kuri bino bintu uzabaza uzaperereze njyewe ibikivugaho nge mvuga kuri Kristo havuga ku mwuka wera nkavuga ku ijuru nge ntago njya mvuga ku bintu nka biriya ntabwo ahita nahamagara aho muhamagara kiguhari ni ukuri sabuni yewe yasi umuhamagaro wanjye birahari ni ukuri wo kumana singira wo kuvuga abantu buryo ni ukuri sabuniya bivuzeho naba naravuze Yesu kamuvuga neza ukuzi muvuga neza kandi ko nkomeje no kumuvuga nkajya no kuvuga ku byo umugabo wanjye yavuze ubwo cyo ngo butumwa naba narabukuye naba naravuze ijambo nkavuga ubugambo. Abajijwe niba abantu batafata ubutumwa bwe nk'ibinyoma, Mama Charlene yavuze ko ngo ubutumwa bwe nta muntu yabuhaye ngo amwishyure kandi ngo nabo yabuhaye ngo bamwishyure bamubwira akazaya basubiza agace hari ubwo nabahaye ubutumwa ngo banyishyure abanyishyuye nzayabasubiza. Oya kandi nimba narababeshyaga hari uwo nategetse kunkurikirana ntibazongere kunkurikirana. Oya buriya wenda ndakomeje kuvuga Imana neza yongeyeho ko ngo ibi biri kuba ari agasobanuye ka Mama Charlene ngo ibi biri kumuryohera cyane ati umva wembaza ibyo ngibyo wembaza nakubwiye ngo nimba ushaka kumbaza umbaza Imana. Ese ubundi murashaka icyo mwakurikiranye agafilime? Iyo urebye filime bakayisubika ntabwo bakuyisubukura. Turi dukurikirana agafilime se akaba kita agasobanuye ka Mama Charlene sibyo? Hanyuma se mwakurikiranye finale ko nayo igiye kuza ntago umva umva njyewe ibi bintu biba bindyoheye cyane nuko nta makuru mufite. Mama Charlene usanzwe usengera mu itorero rya ADEPR Nyakabanda yamenyekanye cyane mu mwaka ushize wa 2019 biturutse ku mvugo yagiye akoresha mu ivugabutumwa zitagiye zivugwaho rumwe ku mbuga nkoranyambaga bamwe bakamwikoma bavuga ko yarengereye abandi bakavuga ko ntacyo bitwaye. Urugero ni nkaho yakoresheje amagambo agira ati: wa musore we ni iki kigutera kurara wipfumbase wizinze nk'ipine ry'imodoka n'abana bahiye bari i Kigali n'abana bakeye n'ibyuki n'ibyuma bihari ukarara wenyine kandi harimo nabubuntu. Ndaje mubwire ko mu bantu bakundanye nje nkunda na bwa mbere nakundanye na Mama Charlene akiri umukobwa ari umusilamu nje ndi umurokore waguye ibintu byose bya yagiye avuga byinshi byarahomerekeje harigera atangiye neza avuga ubutumwa mwavugana ibyo byose nta kibazo ariko nyuma ararengera ngira ngo numva birambabaje. Hari umuntu wigeze asakamburiraho inzu ayisakamburiraho kandi anyobora bisobanuye nta muri izo ntago nta muri dusengera ho inzu ntawe muri 2015 baramwakiriye batambwiye bamwakira mu itorero rya Gaferi ni mama w'abana banjye ariko ntago arabizi ko banyakiriye n'ibyangombwa mbishaka ndabyibuka ajya no kubishaka ageza kumwe mu nzaguherekeza tuye kubishaka. Umugabo agaterera haleluya iburyo nkayiterera ibumoso umwe agatahiwe nanjye nkatahi iwanjye kandi ndera batanu ngenye barera ngenye nena ni isaha nkajya mwohereza amafaranga mpapuro nazo ndazifite nagiye mwoherezayo wenda keretse niba uvuga wenda ko ntaguze inkoko cyangwa se singura ihene naramuhamagaye namubwira rero sheri amafaranga urabizi ko afite kuri konti yo gushaka inzu y'abana twibanire mati nta kibazo ntibakanyita sheri hashize nk'icyumweru ugiye kumva urumva complication Claude umugore yakureze ko warinze umugomba kugabana ndabwira se mwakabyaramwe inzu ko amafaranga yavanye hariya yababwiye ko yakuye nabajije abanyamategeko barambwira ati ukoresha ingingo wumva yakurengera kandi y'ukuri kandi unakoresheje n'iyo yandengeye. Aho rero niho byaje naje gutanga ingingo barambwira ati tujye gupima we na avoka bariherera baza bavuga ko koko byari ukuri.
Ni kenshi mu nkuru tubagezaho hano ku muyoboro wacu wa YouTube witwa Umuvu TV online hagaragaramo inkuru z'abashakanye bicanye no kuvuga umugore w'ishuwa bashakanye cyangwa umugabo w'ishuwa umugore bashakanye ibyo benshi bakunze kugarukaho bibaza niba ari bihe bya nyuma kuko ubundi mu bisanzwe bitumvikana uburyo umuntu agira rya akivuga no bashakanye urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rugaragaza ko mu mwaka ushize wa 2019 abagabo 49 aribo bisha abagore babo bashakanye mu gihe abagore 14 aribo bisha abagabo babo imibare y'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ikomeza igaragaza ko mu 2018 abagabo 37 aribo bisha abagore babo naho abagore 16 bica abagabo babo abahanga mu birebana no gukumira no guhosha amakimbirane bemeza ko ibi bigira ingaruka z'igihe kirekire mu muryango igihe nta gikozwe ngo ibi bibazo bihagarare umuhanga mu birebana n'iterambere ry'uburinganire akaba n'umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda Dr. Hategekimana Celestin yabwiye Arabie ko iki kibazo gishobora kwaguka kikarenga muryango igihe kititaweho yakomeje agira ati usibye no kuba bibanduza mu mutwe abana nabo bashobora gusigara bafite amakimbirane kuko akenshi usanga muri abo bana hari ababagamiye ku mubyeyi umwe rero ushobora gusanga abana hagati yabo basigaranye indi myiryane ishobora gukurura izindi ngorane umuyobozi w'umuryango urengera abagore n'abana haguruka Monique Munyankindi avuga ko ubwiyongere bw'imiryango itandukana yiyongera ari kimwe mu bimenyetso bigaragaza ubukana bw'iki kibazo imibare yatanzwe n'urukiko rw'ikirenga umwaka ushize igaragaza imanza za gatanya zakiriwe hifashishijwe ikoranabuhanga mu 2016 zari 21 mu 2017 ziba 69 naho 2018 zigera 311 mu 2019 imiryango 8941 mu Rwanda yemerewe n'inkiko gutandukana nk'uko byatangajwe muri raporo y'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurisha mibare Munyankindi yavuze ko uyu munsi ni ikigaragara ko amakimbirane mu muryango arimo kwiyongera ikigaragara amakimbirane aba yaratangiye kare bagishakana batagira ibyo bumvikana bikagenda bikura bikaza kugera aho bakubitana cyangwa bakicana ni ikibazo rero kigomba kwigwaho hakiri kare igihe amakimbirane atangiye kugaragara muri wa muryango hatuye mu mudugudu amakuru abazwe icyo tubona ni uko iyo muryango watangiye kugira amakimbirane hari ibiba bitagenda neza mu rugo rwabo bagakwiye kuganirizwa bishoboka ubushakashatsi bwakozwe n'urwego rw'imiyoborere RGB mu mwaka wa 2017 abaturage babajijwe bagaragaje ko amakimbirane mu muryango yari hejuru ya 50% by'imiryango yose mu gihugu mu 2018 ubwo bushakashatsi bwongera kugaragaza ko amakimbirane yo mu miryango yari muri ku kigero cya 63.7% naho mu mwaka ushize wa 2019 amakimbirane mu muryango yari ku kigero cya 70.39%. Minisitiri w'ubuzima Dr. Ngamije Daniel yatangaje ko mu gihe cyorezo cya COVID-19 cyakomeza kwiyongera nta kabuza umujyi wa Kigali ushobora kwisanga washubijwe muri gahunda ya guma mu rugo yawuzahaje mu mezi ashize ni nyuma y'uko mu minsi 3 gusa mu Rwanda habonetse abantu banduye COVID-19 bagera kuri 253 barimo 219 babonetse mu mujyi wa Kigali Minisitiri Ngamije mu kiganiro na RBA akaba yavuze ko abatuye mu mujyi wa Kigali nibakomeza kujenjeka bashobora gusubizwa muri gahunda ya guma mu rugo yagize ati guma mu rugo ni icyemezo gikomeye ariko gishobora gufata abantu bakwiriye kumenya ko imibare nikomeza kwiyongera cyane hari ibyemezo bikarishye tugiye gufata ibizamini mu masoko yose mu mujyi wa Kigali ibizavamo nibyo bizagena umwanzuro uzafata Minisitiri Ngamije yasabye abanyarwanda kongera imbaraga mu kwirinda iki cyorezo aho yavuze ko badakwiye gutegereza ko gihitana abantu benshi kugira ngo babone kukirinda ati iyi ndwara irakaze si ngombwa ko ihitana umubare munini w'abantu hano iwacu nk'uko ibigenza ahandi kugira ngo abantu bumve ko ari indwara yikwirinda birashoboka kandi nibyo bikwiriye Minisitiri Ngamije yavuze ko guverinoma y'u Rwanda itazicara ngo irebere iki cyorezo kiri kwiyongera bikabije mu baturage ariyo mpamvu yiteguye gufata imyanzuro yo kurinda abaturage yavuze ko imyitwarire y'abantu iyo bahuye ari benshi ariyo igena imyanzuro leta y'u Rwanda izafata kuko bikomeje kugaragara ko abantu bakomeje gusuzugura iki cyorezo Minaroke ibinyujije kuri Twitter yayo yongeye gukebura abanyakigali ivuga ko bada kwiriye kujenjekera iki cyorezo yagize iti
mu minsi itatishize mu Rwanda habonetse abanduye COVID-19 bagera kuri 253 barimo 219 babonetse muri Kigali. Gusa Abanyakigali tureke kujenjeka. Minaroke yakomeje yibutsa abaturage amabwiriza yo kwirinda coronavirus kandi kutayubahiriza ari uguhungabanya umutekano. Bati duhagurukire kurwanya coronavirus, ntugende udafite agapfukamunwa, nta gucaracara nyuma ya saa tatu, nta kugenda twegeranye, nta kujya ahantu hafunze turi benshi, nta kujya mu tubari, kandi twirinde ingendo zitari ngombwa. Kutubahiriza amabwiriza no guhungabanya umutekano. Kwabibutsa ko nyuma y'uko kuri iki cyumweru mu mujyi wa Kigali honyine hagaragaye abanduye COVID-19 basaga 80, hahise hafatwa umwanzuro wo gufunga amasoko manini ya Nyabugogo ahazwi nko kwa Mutangana n'irya Nyarugenge rizwi nka Kigali City Market cyangwa KCT. Ndabashimiye cyane mwe mwese mwakurikiye amakuru yacu, kandi tubabwira ngo nta bundi buryo bwo kugira ngo mujye mubasha kuyabona mu buryo bwihuse usibye gukora subscribe. Reka tubashimire cyane rero mwe mwese twabanye muri aya makuru. Reka mbifurize kugira ibihe byiza cyane birimo amahoro n'umutuzo, byose bituruka ku Mana. Mukomeze mugira ibihe byiza cyane, turabakunda, mukore subscribe.